Dushimiye izina ry'Umwami nanone kuona tena neema yake inatulamusha asubuhi ya leo. kubona ubuntu bwayo butumye tubyuka itondo cy'uyu munsi. Kama tunasemaga iki kitu kila mara, niba dukomeza kuvuga iki kintu buri gihe, benye saa zingine banaweza kutusikia abashobora kutwumva na habaelewe neema ya Mungu kama ni kitu gani, badasobanukiwe ubuntu bw'Imana icyo ari cyo. tunataka tubambie hivi, turashaka kubabwira gutya ni kwamba sie yuko twebwe benye tunaamini neno la Mungu kwa wakati ya mwisho, abizeye ijambo ry'Imana mu gihe cya nyuma, tunaamini kama twizera ko tunadependre na Mungu, ibyo dukora byose biterwa n'Imana, tunategemea Mungu kwa kila kitu cyote, cyangwa twiringira Imana mu buri kintu cyose, tunamutegemea, turayiringira. matumaini yetu ni ukuvuga ibyiringiro byacu kusudi tulamuke, kugira ngo tubyuke, kusudi tusimame kugira ngo duhaguruke ni Imana, kusudi tukule kugira ngo turye ni Mungu, biterwa n'Imana, kusudi tutembee tugende ni Mungu, biterwa n'Imana, kusudi tuhubiri habari njema tubwirize ubutumwa bwiza ni Mungu, biterwa n'Imana, kusudi batu baamini neno la wakati kugira ngo abantu bizere ubutumwa yote bw'igihe, ni Mungu. ibyo byose ni Imana. Nikisema sisi tunategemea Mungu ni ukuvuga ngo twebwe twiringira Imana kwa kila kitu kyote. mu buri kintu cyose. Paulo anasema, Paulo aravuga ati eti nguvu zetu au uwezo yetu imbaraga cyangwa ubushobozi bwacu haitokane na sisi wenyewe, ntago buturuka kuri twebwe, lakini uwezo yetu inatokana na Mungu. ahubwo ubushobozi bwacu buturuka ku Mana. Ndio, nibyo. Mungu wetu apewe sifa. Mana yacu ihabwa icyubahiro. Tunasalimia watakatifu wote kwenye biko, dushuje abera bose aho bari. Mungu awabariki asubuhi ya leo. Mana ibaho umugisha mu gitondo cy'uyu munsi, na neema ya Mungu iwawezeshe kandi ubuntu bw'Imana bubashoboze kusikia hii neno katika roho na katika kweli, kumva iri jambo mu mwuka no mu kuri, katika anga ya kiroho, ju mpate kuelewa maneno ya mube kiroho, mu kirere cy'umwuka kugira ngo musobanukirwe amagambo y'umwuka. Siku zilizopita iminsi yashize tulikuwa tunazungumzia twaganiriye kuhusu kweli ya Biblia, byerekeye ukuri kwa Bibiliya au nyakati zenye tunaishi ndani, cyangwa ibihe tugezemo. Je, neno la Mungu inasema nini kuhusu nyakati zenye tunaishi? Mbese ijambo ry'Imana rivuga iki kubyerekeye ibihe turimo? Sababu byote binye biko binapitika, kuko ibiri kubaho uyu munsi byote bilitabiriwaka mbele bifike, byose byarahanuwe mbere yuko biba. Na Mungu wetu ani Mana yacu mwenye aliumbaka hii mbingu na nchi, waremye isi n'ijuru, aliwekaka mpango juu ya kila kitu, yashize buri kintu cyose umugambi wayo. Mungu aliwekaka mpango yake. Imana yashize umugambi wayo. Kuko mpango yake ya wokovu, hari umugambi w'agakiza, kuko mpango yake kuhusu nyakati, hari umugambi kubyerekeye ibihe. Nyakati ziko na kwenye zilianziaka, ibihe bifite aho byatangiriye, byatangiriye, ziko na kwenye zitaishiaka, kandi bifite aho bizarangirira. Musiwaze saa yenyewe unalamuka uko na afya njema, ntutekereze yuko igihe ubyutse ufite ubuzima bwiza, unakula mwili na itika, ukarya umubiri ukemera, unakunywa mwili na itika, ukanywa umubiri ukemera. Usiwaze vitu bitaendeleaka vile, hapana. Ntutekereze ko bizakomeza gutyo. Oya, bitafikia mwisho, bizagera ku iherezo. Unazaliwaka uko bebe, uvuka uri uruhinja, kila mtu anakuona na kufurahia, buri wese yakubona akakwishimira. Unakomala unakuwa kijana, akura ukaba umusore, kila mtu anakutamani, buri wese akakwifuza. Yego. Na bengine wanakuona wasema wakunipatia huyu yakuwa hata mtoto yangu, na mimi wangu atakuwa kawapata. Umuntu yakuona akavuga ati wampereza uyu nguyu umwana wanjye, nanjye uwanjye azamera gutya ryari. Anakuona mu nguvu za ujana, akakuona mu mbaraga z'ubusore. Na wewe sasa unatembea mu nguvu za ujana, nawe uri kugenda mu mbaraga z'ubusore, unajisikia wenjo weye, ukumva ni wowe.
urihagije, wenye kabisa uko kutope, ni wowe ugezweho. me unasababu kama siku moya, ariko ukibagirwa ko umunsi umwe kadiri miaka iko najiongezea, imyaka igenda ijya imbere, na ndio vile zile nguvu za ujana nazo ziko zinapunguka. ni nako za mbaraga z'ubusore zigenda igabanuka. Sie bote tulipitaka mu bujana, twese twanyuze mu busore, na kwenye tunafikia, kandi aho tugeze ubu, unawaza nguvu zenye mtu alikuwa nazo mu miaka 15, urakeka ko imbaraga umuntu yari afite imyaka 15 ishize 18 cyangwa 18, na iko na miaka 20, afite imyaka 20, ndio zenye tuko nazo leo? bagira ngo nizo mbaraga dufite uyu munsi? Hapana. Oya, Nataka kuambia kama ashaka kubwira ko tulishaka pungukiwa, bamaze ile ni kugabanukirwa. hali ya mwili, aho ni mu buryo bw'umubiri, sema bitu habiendeleake genzi nuko bilianzaka. ibintu ntago bikomeza uko byatangiye. Wakati nafikaka igihe kiragera banadamu banazeheka, abantu bagasaza. hatukuzaliwaka na nywele za zingine zenye ziko na rangi mbili hivi. Ntago twavutse dufite imisatsi Me ifite wakati amabara abiri, nafikiaka ariko igihe kiragera nywele zinabadilika rangi, imisatsi igahinduka ibara, haiko vile nyo zilianza. ariko ntabwo ari gutyo zatangiye. Haleluya, Amen. ni kusema nywele nazo zinafikia kuzeheka, zinabadilisha na rangi, imisatsi igeraho isaza igahindura ibara, na uzee inaingia, noneho ubusaza bugatangira. na zile zote kandi ibyo byose mimi nataka kukwambia ya ashaka kwamba kubwira yuko ni matrase au ni alama za dhambi, ni ibimenyetso by'ibyaha. lakini huko wenye tuko tunaelekea ariko aho turi kugana mu milele, ariya mu iteka, trase zote za dhambi zitatoshwa. ibimenyetso byose by'ibyaha bizakurwaho. Bwana Mungu wetu apewe umwami sifa. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Uzee utatoweka, ubusaza buzavanwaho, magonjwa itatoweka, uburwayi buzavanwaho, ulemavu utatoweka. uburema buzavanwaho. Zile alama zote za ibyo dhambi bimenyetso byose by'ibyaha zitaondolewa kikamilifu. zizavanwaho mu buryo bushyitse. Mungu atusaidie, Imana idufashe, Mungu atuwezeshe kuelewa hiki kitu, idushoboze gusobanukirwa na njoo maana ikintu. na dunia Niyo yenye mpamvu tunaishi kwayo n'iyi si turiho uyu munsi nayo iko na zeheka, nayo iri gusaza. haiko hivi ndio ilianza. ntabwo ari gutyo yatangiye. Mimi nakumbuka zamani ndibuka kera mu parcelle mulikuwa munaanguka mbegu za tomate, mu kibanza hagwaga urubuto rw'inyanya. mama bananunua tomate kusoko, ababyeyi bakagura itomati ku isoko, mai yenye balisukulia ulisha nayo tomate banemwanga mu amazi bogesheje izo tomati bakazisuka mu kibanza, tomate zinakumala tomati zigatangira kwera bila kuzinyunyuzia dawa, utajisizeho umuti, bila kuzitilia engrais chimique, nta kuzishiraho madawa ya kuikomalisha, nta kuzishiraho imiti zikuza, na zinakomala mzuri, batu wanakula tomate bila shida, bigakura neza, abantu bakarya tomati nta kibazo. Leo hii udongo nayo inazeeka, ariko uyu munsi ubutaka burashaje, sipendi kukomalisha tena. kavuga ati sinshaka kongera kweza. Ni alama ya dhambi, nabyo ni ikimenyetso cy'icyaha. Mungu tusaidie, Imana idufashe. nayo ni alama ya dhambi, nacyo ni ikimenyetso cy'icyaha. dunia inazeeka, isi irashaje, inachoka, ubutaka haipendi tena kuzala matunda ya ntago kuzuri. ushaka kubyara imbuto nziza. Haleluya, Mungu atusaidie. Imana idufashe. Ijapokuwa Mungu yeye, nubwo Imana yo, Mungu yeye anapenda vitu vyote vikwe vikamilifu, Imana yo ishaka ibintu byose na bicika, kusudi vitu vikwe vikamilifu ariko kugira ngo ibyo bintu bishike inaomba utiifu kuneno la Mungu, bisaba kubaha ijambo bila ry'Imana. utiifu kuneno la Mungu nta kubaha ijambo ry'Imana hakuna ukamilifu, nta gushika, sababu neno la Mungu tu ndio likamilifu, ijambo ry'Imana niryo rishika, ndio likamilifu. niryo rishitse. Mungu atujie msaada. Imana idufashe. Tulikuwa tunazungumzia, twaganiraga, tulisema kuhusu ujio wa Yesu Kristo, twavuga ku byerekeye kugaruka kwa Yesu na Kristo, tukasema hivi tuvuga gutya kuhusu kanisa la Agano Jipya, byerekeye itorero ry'isezerano rishya, au kuhusu kanisa ya kimataifa, cyangwa ku byerekeye itorero ry'abanyamahanga. unakuwa ujio tatu, hari kuza mu buryo butatu. ijapokuwa mu Biblia, nubwo muri Bibiliya maandiko matakatifu ibyanditswe byera inatuonesha kuhusu ujio ya mingi bitwereka ya Bwana wetu Yesu Kristo, mu buryo bwinshi bwo kugaruka kwa Yesu Kristo, lakini kunakuwa kurudia moya. ariko harimo kugaruka kumwe. Haleluya,
Mungu atujie msaada. Imana idufashe. Sababu Bwana wetu Yesu Kristo, kuko umwami wacu Yesu Kristo ni yeye yule jana leo hata milele. Ejo uyu munsi ndetse n'iteka ryose ntabwo ahinduka. Na neno lake vile vile kandi n'ijambo rye halibadilike. ntabwo rihinduka. Na yeye ndio anakuwa na nguvu kandi niwe ufite imbaraga na uwezo n'ubushobozi ya kutimiza kila jambo, bwo gusoza buri kintu cyose. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi, niyo mpamvu umukozi w'Imana Daudi wakati alipambanua nguvu za Mungu yasobanukiwe imbaraga z'Imana, akasema, aravuga ati bamoya banategemea magari zabo, abenshi biringira imodoka zabo, wengine banategemea mafarasi, abandi bakiringira amafarashi. Sababu farasi iliumbiwaka juu ya vita, kuko ifarashi yaremewe intambara. Wengine banategemea mafarasi zabo, abandi bakiringira amafarashi kutembea mu vita mzuri, zizi kugenda neza mu ntambara. Wengine banategemea silaha, abandi bakiringira ibunda, intwaro. Ariko njyewe mimi nategemea Bwana. Njyewe niringira Imana. Mwene data dusomere aho hantu ndani ya Zaburi sura 12 mstari ya kwanza mpaka ya 9. Zaburi ibice 20 umurongo wa 1 kwa 9. Anasema nini? Daudi avuga iki aho ngaho? Zaburi sura 12, Zaburi ibice 20 mstari yake ya kwanza mpaka ya 9. Ndugu atusomee umurongo wa 1 kugeza kwa 9. Uwiteka kumvire ku munsi w'amakuba no kuw'ibyago. Izina ry'Imana Yakobo rigushyire hejuru. Ikoherereze gutabarwa kuva aheraho urusengero. Iguhe imbaraga ziva i Siyoni. Yibuka amaturo yawe yose. Yemere igitambo cyawe cyokeje. Iguhe icyo umutima wawe ushaka. Isohoze inama zawe zose. Turaririmbishwa impundu n'agakiza kawe, kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka asohoze ibyo usaba byose. None menya yuko Uwiteka akiza uwo yasize, azamusubiza ari mu ijuru rye ryera. Mstari ya 7 tugomboe wakati. Azamusubiza ari mu ijuru rye ryera, azamusubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo. Amen. Murongo wa 8 ya 7. Bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarashi. Eti wamoja wanategemea gari za vita, bamwe biringira amagare y'intambara, wengine wanategemea mafarasi zao, abandi biringira amafarashi yao. Lakini benye wanatumainia Bwana wanafanya nini? Ariko twebweho tuzavuga izina ry'Uwiteka Imana yacu. Eti lakini siye ariko twebweho mu Kifaransa Biblia nasema, mu Kifaransa bavuga ati siye tutainvoke, tutaliita jina la Bwana. Twebwe tuzahamagara izina ry'Uwiteka. Haleluya. Amen. Eti siye tutaliita jina la Bwana. Tuzahamagara izina ry'Uwiteka, Mungu wetu, Imana yacu. Mustari ya kufata umurongo ukurikiyeho, barunamye baragwa, benye kutumainia nguvu zabo, no kuvuga abiringira imbaraga zabo bazunama bagwe, batashindwa, bazananirwa. Bere mwa safari mwene data mu rugendo tumainia nguvu za mwili, niwiringira imbaraga z'umubiri, ukasema we unaweza, uvuga ati nge ndashoboye, utashindwa, uzananirwa, uzaneshwa. Haleluya. Amen. Ukategemea uwezo yako mwenyewe, utashindwa. Niwiringira ubushobozi bwawe bwite, uzananirwa. Eti benye banatumainia nguvu zao wenyewe, abangaba biringira imbaraga zabo barunamye, baraneshejwe. Endelea kusoma frere, umalize leso. Komeza usome. barunamye baragwa, ariko twebweho turahagurutse turema. Uwiteka kiza umwami, kandi udusubize uko tukwambaje. Amen. Haleluya. Amen. Na mfalme n'umwami mwenye na muoko waka ni Mungu, umukiza ni Imana. Muvita mwenye na shindaka vita, ntambara unesha intambara ni Mungu, ni Imana. Hakuna mwanadamu anaweza shinda vita. Nta muntu ushobora kunesha intambara.
frere, Mungu iko special. mwene data Imana irihariye. Angalia mu Psalm 44. Reba muri Zaburi ya 44. Frere utusomee. Mwene data dusomere. Psalm 44. Muri Zaburi ya 44. Unajua Israeli wakati ilitoka Misri. Muzi Israeli yavaga mu ilikuwa Egiputa. na mipanga. Yafite imipanga. Sababu wao walikuwa wanapigana vita ya kimwili. Kubera ko barwanaga intambara y'umubiri. Lakini si ariko twebwe ndani ya Waefeso sura ya 6. Mu Efeso bice 6. Mstari ya 10 kushuka, umurongo wa 10 kumanuka, hata kuanzia kumstari ya kwanza kuendelea, cyangwa wahera ku murongo wa mbere ugakomeza 17. Biblia si inatuambia, Biblia inatubwira ati si atupigane ati twebwe ntago turwana wenye wanavala mwili n'abambaye imibiri na damu n'amaraso, lakini tu tunapigana na mapepo, ahubwo turwana n'imyuka mibi katika anga ya yulu, mu buryo bw'ikirere. Haleluya, amen. Me Israeli ilikuwa inapigana na mipanga. Ariko Israeli yarwanishaga mabuklier, bari bafite ingabo zibakingira. Lakini ariko Daudi anafunuliwa, ariko Daudi arahishurirwa, anasema yeye aravuga ati ya haiko mipanga ya Waisraeli ndio ilipapatia nchi, ntabwo ari inkota z'Abisirayeli yabaye igihugu cy'isezerano. Dusomere mstari ya kwanza mpaka ya 8. Dusomere umurongo wa mbere kugera kwa 8. Mana twariyumviye n'amatwi yacu, basokuruza batubwiye imirimo wakoze mu gihe cyabo, mu gihe cya kera. Wimuje amahanga ukuboko kwawe, ushingamo abo. Haleluya, amen. Eti ulihamishaka mataifa, wimuye amahanga na mkono yako ya nguvu, n'ukuboko kwawe gukomeye. Kisha noneho napendaka nifate sanduku iko nasoma mu Kinyarwanda, nkunda nkurikira muri data yari gusoma, nifate na mie mu Kifransa, naje nkurikire mu Gifaransa. Biblia inasema, Biblia inavuga eti ulihamishaka wimuye mataifa amahanga na mkono yako ya uwezo, n'ukuboko kwawe gukomeye, ukakamata Israeli ayo, nono ufata Israeli ukaietablire, nono urayimika. Haleluya. Mu Kinyarwanda tena ilisema nini? Mu Kinyarwanda bavuze ngo iki? Wimuje amahanga ukuboko kwawe, ushingamo abo. Ukabasimika, nuvuga ngo urabashinga. Biblia Kinyarwanda tukabashimika, Biblia Kifaransa ukabaetablire. Biblia y'Igifaransa iravuga ngo ubashyiraho, ukabaweka pale, ubashyiraho aho ngaho, ukasema mimi nabatia, uravuga ati mbashyizeho aho ngaho. Haleluya, amen. Na mwenye Mungu anatia, kandi aho Imana yashize ikintu. Biblia inasema fasi nyingine, Biblia iravuga mu ahandi, kila muti yote, buri giti cyose yenye baba yangu hakupanda, dateye ni Yesu wabikivuze, eti itaongolewa, kizarandurwa. Haleluya, amen. Lakini mwenye Mungu anapanda, ariko uw'Imana yashizeho cyangwa yateye. Sasa yenye Mungu anasema juu ya miti, igihe Imana ivuze kubyerekeye ibiti, anasema juu ya watu, abari kuvuga abantu, kila mtu mwenye Yesu hakuokoa, buri muntu wese Yesu atacunguye, Yesu hakuita, uwo Yesu atahamagaye, mwenye Yesu hakujuaka kabla misingi ya ulimwengu, uwo Yesu atamenye mbere yuko isi ishirwe ifatiro, atatoka tu munjia, uwo nguwo azava mu nzira. Eti batatetu balituambiaka, eti basogokuruza baratubwiye Kinzi makuna majabu yako yenye ulifanyaka kwa ajili yako, ibigome n'ibitangaza wabakoreye. Kinzi ulihamishaka mataifa, ukuntu wimuye amahanga none ubashyiraho. Endelea kusoma frere. Wateye amoko ibyago, kandi abura batatanya mu bihugu, kuko atari iyabo nkota yabahaye guhindura igihugu. Haleluya. Kandi si haiko mupaka yabo, nukuvuga ntabwo ari inkota yabo kukamata nchi ya kugira ngo bafate igihugu cy'isezerano. Unajua Yosua, uziko Yosua wakati alifika bonde ya Gabao, mu gihe yageze mu kibaya cy'Gibeoni, ndio maana Biblia, niyo mpamvu Biblia namna gani Mungu iratubwira ni gute Imana atapigania tena kanisa lake, Imana izongera irwanire itorero ryayo, jinsi alipiganiaka Israeli, nkuko yarwaniye Israeli wakati balikuwa mu bonde ya Gabao, mu gihe bari mu kibaya cy'Gibeoni. Haleluya, amen. Sasa Yosua alifika ku bonde ya Gabao, igihe Yosua yageze mu kibaya cy'Gibeoni, kulipitika kabitu gani? habaye iki? Alionaka malaika wa Bwana, yabonye malaika w'Uwiteka afite inkota, ari imbere yabo ariko barwanira intambara.
mwene data mwenye Mungu anapigania uw'Imana irwaniriye anawazaka anashobora kupigana kuzidia bengi. akeka ko azi kurwana kurusha abandi. Hapana. Oya. Haleluya. Amen. Mwenye iko na batoto bazuri umuntu ufite abana beza ni juu Mungu Nukuwera ko alimulelea. Imana yamurereye. Mwenye Mungu analelea Uw'Imana yarereye abana anajua kulea batoto kuzidia bengi. akeka ko azi kurera abana kurusha abandi. Hapana. Oya. Haleluya. Mungu Imana wakati analea bako batoto igihe areze abana bawe baranyoroka neza bakagenda ku murongo. Inaomba kushukuru Mungu. Niyo mpamvu ugomba gushima Imana usichekelee bengine kandi ntuseke abandi. Haiko mupanga yabo, ntabwo ari inkota yabo. Byenye bilipitika ka Gabaoni ibyabaye i Gibeoni. Yosuwa alifikaka kuambia jua. Yosuwa yagezeho abwira izuba. Nina kuambia we jua. Eti ndakubwira we zuba. Pale kubonde ya Gabaoni. Hagaraho ngaho mu kiba Gibeoni. Yenda maliza baadui ya Israeli. Kugeza igihe nzarangizaho abanzi b'Israeli. Haleluya. Amen. Kama nasiye giza ya mapigo hayapiga hii dunia. Natwe niba umwijima w'ibyago utarakubita isi. Ni sababu Mungu wetu. Nukubera ko Imana yacu angali anapigania kanisa. Akirwanira itorero. Sasa yenye baadui ya kanisa wote wataisha. Abanzi b'itorero bose bazarangira. Adui wa kanisa. Kandi umwanzi w'itorero Shetani. Ni Satani. Mazaifu. Ntege nke. Mapepo mchafu. Ni imyuka mibi. Itafikia wakati bizagera igihe Yesu Kristo tangalia kanisa lake. Aho Yesu azabona itorero rye. Sababu Biblia inatuambia mu Efeso sura ya 5. Kuko Biblia iratubwira mu Efeso ibice 5 umurongo wa 26 yuko Yesu Kristo alikufa Kalvari. Yapfuye ku Kalvari. Bibi arusi kugira ngo yishire umugeni utunganye na mutakatifu kandi wera mwenye hana taka udafite ikizinga cyangwa umuhanyari wala chochote kya kufanana na kile. Ikintu cyose gisa n'icyo. Ile ni matumaini yetu. Ibyo byiringiro byacu. Siye uzao ya Ibrahim. Twebwe urubyaro rwa Abrahamu. Sababu Biblia inatuambia. Kuko Biblia iratubwira. Kama vile Isaka alikuwa mrithi. Isaka yari umuragwa. Ahadi za Mungu. W'amasezerano y'Imana. Zilipewa Ibrahim. Zahawe Abrahamu. Na siye vile vile. Natwe ni nako. Turabaragwa. Ahadi za Mungu. W'amasezerano y'Imana. Haleluya. Amen. Mungu wetu iko hai. Imana yacu nzima. Anasema kandi iravuga iti zambi haitaendelea kulemea ibyaha ntago bizakomeza kuremerera urubyaro rw'Imana. Oya. Mazaifu itatoshwa kikamilifu. Intege nke zavana atajifikishia bibi harusi. Kandi Yesu Kristo azishira umugeni udafite umuhanyari cyangwa ikintu cyose gisa gutyo. Mungu wetu apewe sifa. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Atavumilia kusoma na tuko tunamusimamisha. Mwene data arihangana gusoma turi kumuhagarika gusoma. None nakomeza asome. Kandi si ukuboko kwabo kwabakijije ahubwo ni ikiganza cyawe cy'iburyo n'ukuboko kwawe n'umucyo mu maso hawe kuko wabishimiraga. Amen. Mana ni wowe mwami wanjye tegekera abayakobo agakiza. Ni wowe uzaduha gutsinda ababisha bacu. Haleluya. Amen. Eti wewe Mungu wowe Mana utatupatia ni wowe uzaduha kushinda maadui zetu, kunesha ababisha bacu. Naamini kila muamini kandi nizera ko buri mwizera wose w'ukuri naamini ya kwamba yizera yuko ushindi ni yetu, kunesha ni ukwacu. Sawa vile Israeli ilishinda, nkuko Israeli yanesheje ikamata nchi ya ahadi, ifata igihugu cy'isezerano, vile nasiye ni nako natwe tutashinda, tuzanesha tutapokea kandi tuzakira umubatizo w'Umwuka Wera. Zile nguvu kandi izo mbaraga za nyuma zitamwangwa ndani ya kanisa, zizasukwa mu itorero. Sawa vile wakati ya Pentekoste, nkuko byari bimeze mu munsi wa Pentekoste bagendanye na Yesu, lakini kulikuwa ahadi ya ajabu, ariko hari isezerano rikomeye, ubatizo ya Roho Mtakatifu, umubatizo w'Umwuka Wera, ubatizo ya moto, umubatizo w'umwuka w'umuriro iliahidiwa. wari warasezeranye. Siku ya Pentekoste ikatimia, wa Pentekoste birasohora. Natwe turabizi urithi yetu, uwo murage wacu. Endelea ufike ku mstari ya 8. Komeza ku murongo wa 8. Izina ryawe niryo rizaduha kuribata abaduhagurukiye, kuko ntaziringira umuheto wanjye, kandi inkota yanjye atariyo izankiza,
ahubwo ni wowe wadukijije ababisha bacu, wakojeje isoni abatwanga. Imana niyo twirata umunsi ukira, kandi tuzashima izina ryawe iteka ryose. Amen. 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 Haleluya. Amen. Ushindi ni ya batoto ya Mungu. Kunesha nuko abana b'Imana, Na bote benye banakimbilia chini ya mabawa yake, kandi abahungira bose munsi y'amababa yayo banakuwa katika ulinzi au ukingo. baba mu burinzi cyangwa urukingo. Haleluya. Amen. Na adui hawezi kubapata. Umwanzi ntabwo yabakoraho. Tulionesha ya kwamba siku zilizopita Kanye ko mu minsi yashize ya kwamba haifai tunapokea neema ya Mungu kukufa bure. ntabwo bisaba ko twakira ubuntu bw'Imana mu busa. Mungu Mu gihe anatafuta Imana kufanya kitu, ishaka gukora ikintu, hakifanyake bila kukifunulia siri zake batumishi yake. ntashobora gukora ikintu atahishuriye amabanga yayo abakozi bayo aribo bahanuzi. Haleluya. Amen. Tukaonesha ya kwamba wakati ya Twerekana ko Noa, mu gihe cya Nowa Mungu zambi zilikuwa zilishakuwa mingi, ibyaha byari byinshi, na wakati zambi zilikuwa mingi, kandi mu gihe ibyaha byari byinshi Mungu akakusudia kuangamiza dunia. Imana ifata umugambi wo kurimbura isi. Na wakati Mungu alikusudia kuangamiza dunia, Mu gihe Imana yafataga umugambi wo kurimbura isi, Mungu haikumzalimu. Imana ntabwo ikiranirwa. Mungu hawezi kuangamiza mwenye zambi Imana ntashobora kurimbura umunyabyaha na mwenye haki pamoja. n'umukiranutsi hamwe. Hapana. Oya, Mungu kila mara buri gihe Imana anatumaka batumishi yake yohereza abakozi bayo arifu au kugira ngo kuavertire aburire batu basianguke ndani ya zambi, abantu ndani ya kifo, ntibagwe mu rupfu au basipigwe na hukumu ya Mungu. cyangwa ntibakubitwe n'urubanza rw'Imana. Ndio maana Niyo mpamvu mbele Mungu angamize dunia ya kwanza kwa gharika, mbere yuko Imana irimbura isi n'umwuzure, Mungu alitaka Nuhu Imana yahamagaye Nowa. atusomee ndani ya kitabu ya Mwanzo sura ya 6 mstari Adusomere wa kwanza, mu gitabo cy'Itangiriro ibice 6, usikie namna gani Mungu aliavertira kabatu mebatu akakatala kusikia. wumve ukuntu Imana yaburiye abantu ariko abantu banga kumva. Ndio. Abantu batangira kugwira mu isi, babyara abakobwa. Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza, barongoramo abo batoranyije bose. Uwiteka aravuga ati, umwuka wanjye ntazahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu b'umubiri. Nuko rero iminsi yabo izaba imyaka 120. Muri iyo minsi abantu barebare banini bari mu isi, no mu gihe cyo hanyuma abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu babyarana nabo abana, ari bo za ntwari za kera zari ibirangirire. Kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi, kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose. Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi, bimutera agahinda mu mutima. Uwiteka aravuga ati, nzarimbura abantu naremye, mbatsembe mu isi, uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, kuko nicujije yuko nabiremye. Aha, siki mstari ya 8. Umurongo wa 8. Ariko Nowa agirira umugisha ku Uwiteka. Biblia ya Kinyarwanda inasema lakini Noa akabarikiwa mbele ya uso wa Mungu. Mu Kinyarwanda avuga Nowa agira umugisha mu maso y'Uwiteka. Biblia ya Kifaransa inasema lakini Noa yeye ariko Nowa akapata neema, agirirwa ubuntu, akafanywa neema mbele ya uso wa Mungu, agirirwa ubuntu mbere y'amaso y'Uwiteka. Haleluya. Amen. Mungu atusaidie. Imana idufashe. Bile vyote Ibyo byose inatokanaka na matafsiri ya Biblia, biterwa n'insobanuro za Bibiliya, inatokana na matafsiri ya watu tofauti wenye balitafsiri y'abantu runaka bagiye basobanura Bibiliya. Ndio maana neno la Mungu, Niyo mpamvu ijambo ry'Imana, alituma nabii mwa kizazi, Imana yohereje umuhanuzi muri iki sekuru atulinde kugira ngo aturinde mutafsirio ya muzuri mu bisobanuro byiza ya maandiko matakatifu ibyanditswe byera. Yego, tulionaka ya kuwa twabonye yuko
Mtumishi wa Mungu Paulo yeye anasema, umukozi w'Imana Paulo aravuga, wakati na mie nilifanyiwa neema na Mungu, mu gihe nagiriwe ubuntu n'Imana. Tulisomaka ndani ya Wagalatia, twasomye mu Bagalatia sura ya 2 ibice 2 mstari 21 murongo wa 21 kale ka mstari ka kwanza, ako karongo ka mbere. Tukasoma namna gani Paulo anasema, twasomye ku Paulo, mie sikutupililia jewe sinatereranye ubuntu bw'Imana. Mchungaji alikuwa anasoma ndani ya Biblia ya Mushumba yasomaga mu Biblia takatifu ya Wakatolika. Biblia ntagatifu ya Wakatolika. Ndani ya ile Biblia inasema zarau neema ya Mungu. Yes, nasuzuguye ubuntu bw'Imana. Na ni pale tulisema kuko benye banapokeaka. Naho ngaho twavuze ko hari abantu banayizarau. Bakira ubuntu bw'Imana bakabusuzugura. Bengine banaipokea, abandi bakabwakira bakufia bure, bakabapira ubusa. Lakini wakati Noa yeye alipata neema ya Mungu, yagira ubuntu n'Imana, haikumkufia bure, ntabwo bwamupira ubusa. Neema ya Mungu ilikuwa nini? Ukiendelea kusoma, ubuntu bw'Imana bwari iki? Ilikuwa kusema yari kugira ngo wende ukamate miti ya gofero, genda ufate ibiti by'igofero, ujenge safina, ubake inkuge, sababu ni ndani ya ile safina, kuko ni muri yo nkuge ndio mwenye ndaokoa benye batakuwa baaminifu. Aho ngaho niho nzacungurira abazaba abakiranutsi, bataheshimu maneno yangu, abazubaha magambo yanyu. Na mstari yake ya 22 umurongo wa 22 Biblia inasema, Biblia iravuga ngo c'est ce que fit Noé, ibyo nibyo Noa yakoze, il exécuta abikora neza ce que Dieu lui avait byose ordonné. iby'Imana yamutegetse. Haleluya, amen. Eti njo byenye Noa alifanyaka, ngo nibyo Noa yakoze, akatimiza noneho asoza byote byenye Mungu akora byose iby'Imana alimuamuru yamutegetse. Haleluya, amen. Neno la Mungu, ijambo ry'Imana haiko maombi. ntabwo ari byo gusaba. Mungu hakuyoke tuomba eti Imana ntabwo dusaba ngo dukore iki, anatuamuria, ahubwo Imana iradutegeka, anatushurutishaka, akaduhatira tenda sawa sawa na neno lake, gukora ku bijyanye n'ijambo ryayo, tufikie kuokoka ku gazabu ya Mungu, kugira ngo tubashe gukira umujinya w'Imana. Haleluya, amen. Mungu atusaidie, Imana idufashe atujie msaada. kandi Na mwa hii wakati ya mwisho, noneho mu gihe cy'imperuka, mbele Yesu Kristo arudie, mbere ko Yesu Kristo agaruka, ndani ya Malaki sura ya 4 muri Malaki ibice 4 mstari ya 5 umurongo wa 5 na ya 6 n'umurongo wa 6, kuko mwingine mutu hari undi muntu mwenye alipata neema mu macho ya Mungu, wagira ubuntu mbere maso y'Imana, kujua mapenzi ya Mungu, yo kumenya ubushake bw'Imana, naye akatuletea neno la Mungu, au akakamata roho zetu, nawe atuzanira cyangwa afata imitima yacu akairudisha kuile imani ayigasubiza kwizera kw'intumwa. Sababu gani? kubera iki? Ndani ya Matendo ya Mitume byakozwe n'intumwa sura ya 3 ibice 3, ndugu atusomee pale mwene data dusomere mstari ya 19 umurongo wa 19 mpaka 21 kugera ku 21. mbele Yesu Kristo arudie, mbere ko Yesu Kristo agaruka, kwa kitu kenye kila Mkristo analombewa kufanya, hari ikintu buri mukristo wese asabwa gukora, kitu kenye kila mhubiri analombewa kufanya, hari ikintu umubwiriza wese asabwa gukora, kitu kenye kanisa inalombewa kufanya, hari ikintu itorero risabwa gukora. Ni iki? Ndugu tusomee mwene data nadusomere Matendo ya Mitume byakozwe n'intumwa sura ya 3 ibice 3 mstari ya 19 umurongo wa 19 mpaka 21 kugeza kwa 21. nuko mwihane muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku Mwami Imana, itume Yesu ari we Kristo wabatoranirijwe kera, uw'ijuru rikwiriye kwakira kugeza ibihe ibintu byose bizongera gutunganyirizwa, nk'uko Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose uhereye kera kose. Biblia inasema Biblia yavuga eti kila mtu eti buri muntu wese ageuke, nahindukire, akuwe konverti, ahindukire, yihane, abadilishwe, ahindurwe. Kama ulikuwa unatembelea muzambi, niba wagenderaga mu byaha, huko kenye unalombewa hari ikintu usabwa uyu mbele munsi, Yesu Kristo arudie, mbere uko Yesu Kristo agaruka, unapaswa kugeuka, unaacha njia za zambi, ukareka inzira z'ibyaha, unatembelea mu maneno ya Mungu. ukagendera mu magambo y'Imana. Hiki kitu ni juu ya nini? eti ikintu ni kubera iki? Eti ni
bijou nukugira ngo wakati ya rafraîchissement mu gihe cyo guhemburwa. Tasema nini mu Kiswahili? Ndabivuga gute mu Kiswahili? Ili wakati kugira ngo icyo gihe ya kurudishiwa cyo kugarurirwa ikuje kugira ngo kize kitoka kwa upande wa Bwana giturutse ku Mana. Haleluya. Amen. Na mbele Mungu atume Yesu Kristo mbere ko ambaye tunapaswa kupokea yohereza Yesu Kristo tugomba kwakira ile wakati ya rafraîchissement icyo gihe cyo guhemburwa cyangwa cyo inapaswa endelea igomba gukomeza mpaka wakati ya kurudishwa kwa kila kitu kyote kugeza buri gihe ikintu cyose kizagera ku murongo, ikintu cyose cyajya mu mwanya wacyo kwa kila kitu. Nukuvuga ngo buri kintu cyose cyajya mu mwanya wacyo, nukuvuga ngo kila mafundisho mu kanisa, buri nyigisho zose mu itorero haiko tu ile reveil ya Roho Mtakatifu, ntabwo ari bwa bubyutse bw'umwuka wera gusa nibwo bizagaruka mu itorero kubera ko abantu baretse ibyaha. Bien sûr que nayo itarudishwa, nukuvuga nibyo nabyo bizagaruka, ariko ntabwo ari ibyo gusa, haiko zawadi za Roho Mtakatifu, ntabwo ari impano z'umwuka wera kuvuga mu ndimi, guhanura n'ibindi bigomba kugaruka mu itorero. Watu mingi banawazaka kuko abantu benshi batekeka chumba za maombi, barako bari mu byumba by'amasengesho, banahubiri banasema kwa lugha, banaomba, banatabiri, bagasenga, bakahanura, banazania njoo byote binatosha, bakeka ko bihagije, banawaza Yesu Kristo anaposha rudia juu ya bagakeka ko Yesu Kristo agomba kugaruka ku bintu. Oya, hapana. Oya, hii andiko, ibi byanditswe ya Matendo ya Mitume, ibyakozwe n'umwe bice sura ya 3 ibice 3 mstari wa 19 mpaka 21, umurongo wa 19 kugera ku 21, inatembea biri kujyana na ingine andiko n'ibindi byanditswe ya Mathayo sura ya 24, Mathayo 24 mstari wa 45, umurongo wa 45 kugeza kuri 47. Nani yule mtumishi mwaminifu? Ninde umukozi ukiranuka? Nani yule mtumishi mwaminifu? Ninde umukozi ukiranuka ambaye bwana wake uwo umwami we cyangwa sebuja ameweka juu ya watu yake, yashiriweho abantu bayo, apatia chakula kwa wakati kugira ngo abagaburire igaburo mu gihe gikwiye. Haleluya. Amen. Ile njo kurudishiwa, ibyo nibyo bita kugarurirwa, kutengenezwa kwa mambo yote, ibyo nibyo bita gukosora ibintu byose. Mungu atusaidie, Imana idufashe atujie msaada, kandi tugire ubu kutengenezwa kwa mambo yote. Ibyo nibyo bavuga gukosora ibintu byose, kila fundisho, buri nyigisho inakuwa sawa, inarudishwa sawa ginzi nkuko byari bimeze ku munsi w'umubatizo. Mubatizo inakuwa sawa ginzi ya wakati ya Petro, ukamera nkuko wari umeze ku munsi wa meza ya Bwana, ifunguro ryera mu kanisa ikagaruka mu itorero, sawa ginzi likuwaka nkuko byari bimeze mu gihe cy'intumwa. Ndio maana Paulo naye, niyo mpamvu Paulo nawe alifundisha juu ya meza ya Bwana, yigishije ku byerekeye ifunguro ryera. Wakorinto ba mbere sura ya 11 umurongo wa 11 mstari wa 23, umurongo wa 23, anasema, aravuga ati eti mbele ya yote, mbere ya byose nilibafundisha, nabigishije. Hapana ginzi teolojia ilinifundisha, ntabwo ari nkuko teolojia yanyigishije. Hapana ginzi ujuzi ya dunia ilinifundisha, ntabwo ari nkuko ubumenyi bw'isi bwanyigishije. Hapana ginzi ku masomo nilifundisha, ntabwo ari nkuko ku ishuri banyigishije. Niliwafundisha ahubwo nabigishije sawa ginzi nkuko na mimi nilibipokea kutoka kwa Mungu, nanjye nabyakiriye biturutse ku Mana. Sawa ginzi na mimi nilipokea kutoka mu maneno ya Mungu, nkuko nabyakiriye nanjye biturutse mu magambo y'Imana, yuko Bwana Yesu, Mwami Yesu, ile usiku yenyewe alisalitiwaka ndani, iryo joro yagambaniwemo, alikamataka mukate, yafashe umutima. Haleluya. Amen. Mungu atusaidie, Imana idufashe, tujie msaada, tugire ubuntu. hakukamataka mikate ya mingi, ntabwo yafashe imitima myinshi oya, wagenzi makanisa mingi, amatorero menshi ya Kikristo leo, amatorero menshi ya Kikristo uyu munsi mikati mingi, ikoresha imigati cyangwa imitima myinshi. Habakuelewaka ni kitu kimoja, hari ikintu batasobanukiwe kimwe, habakuelewaka kwamba, ntabwo basobanukiwe ko, habakuweza kutofautisha, ntabwo bashoboye gutandukanya sikukuu ya Pasaka ya Kiyuda, umunsi mukuru wa Pasika w'Abayuda na meza ya Bwana ndetse n'ifunguro ryera. Sababu gani? Kubera iki? Mungu iko na hekima, Imana ifite ubwenge bwinshi. Batoto ya Mungu tunjo bataelewaka mapenzi ya Mungu, abana b'Imana gusa nabo bazasobanukirwa ubushake bw'Imana, nibo bazasobanukirwa amagambo y'Imana, ariko abatari b'Imana ntabwo basobanukirwa amagambo y'Imana. Unajua, uzi yuko unaweza fika mwako mu nyumba, ushobora kugera iwawe mu rugo,
unafanya unakohola ukakorora na watoto wako wanajua, abana bakamenya. Sasa papa anafika musalo, Yo papa ageze muri salo anakohola, yo akoroye, manake kuko bitu yenye biko mu desordre musalo, nuko ngo hari ibintu bitameze neza muri salo, banajiambia banabitosha, bakibwiriza bakabikura, banatia utaratibu musalo, bagashiramo gahunda bakagosora. Mwenye ulikia na papa ariko umushyitsi utaje utazi kenye kimepitika, ntago wamenye ibyabaye. Nukuvuga Mungu Imana yeye na watoto yake we n'abana bayo biko na neno ya siri, bafite ijambo ry'ibanga, tunaita mot de passe, byo twita ijambo ry'ibanga. biblique, kandi kila andiko ya Biblia, buri nyandiko ya Biblia iko na andiko ya kufungula ile andiko, ifite ibyanditswe byo gufungura ibyo byanditswe ile maandiko, kugira ngo usobanukirwe sasa ibyanditswe. Yesu nawe akachunga sikukuu ya Pasaka ifike, ategereza umunsi wa Pasaka ile sikukuu ya Pasaka, umunsi wa Pasaka abo sikukuu ya Pasaka walikuwa wanatumikisha mikate ya mingi. Mu gihe cya Pasaka bo bakoreshaga imitsima myinshi. Nasema walikuwa wanatumikisha mikate sio tiwa chachu. Bavuga ngo bakoreshaga imitsima itagira umusemburo. Madhehebu ya leo nao wanafanya meza ya Bwana, amadini munsi akora mikate ya mingi, akora ifunguro ryera agakoresha imitsima myinshi. Mungu atusaidie. Imana idufashe. Mungu atujie msaada. Kandi Imana tu. Na mwa ile sikukuu ya Pasaka, kandi mu munsi mukuru wa Pasaka wanakula mikate na banaichopeka ndani ya divai. Baryaga imitsima bayishize muri divai. Banakata mukate anatia mu divai. Umugati bagashira mu divai akarya. Banakuwa na tabia huko abana bafite akamenyero ufata umugati bagashira mu cyayi. Sasa na wakati ya Bayuda, no mu gihe cy'Abayuda munsi wa Pasaka walikuwa nakata mikate banatia mu divai, bakataga imitsima cyangwa umugati bagashira muri divai bakarya. Na ndio maana Yesu aliambiaka ba mitume, niyo mpamvu Yesu abwiye mwa ile sikukuu ya Pasaka, kwa munsi wa Pasaka, eti mwenye tutakutananishia naye mukati mukikombe, eti umuntu tuzahuza nawe kuboko mu gikombe, eti kule ndio mwenye tanisaliti, eti uwo nguwo niwe uzangambanira. Sasa Yesu wakati alitia Yesu yakuzagamo bakahuzamo na Yuda. Haleluya. Akamwambia eti fanya kenye unapaswa kufanya, kora icyo ugomba gukora. Pale Yuda akatoka. Ako kanya Yuda arasohoka. Wakati Yuda alitoka, Yuda yasohoka, sababu alikuwa mwana wa upotevu, yari umwana wo kurimbuka, hangepaswa kushiriki na watoto ya Mungu, ntago yagombaga gufatanya n'abana b'Imana ili mwa ile communion, mubwo bumwe ya meza ya Bwana, ifunguro ryera. Mungu atusaidie. Imana idufashe. Pale kuko siri ya kababa. Aho ngaho hari ibanga rikomeye. Watu mingi banazoea kusema. Bora ko abantu benshi bakunda kuvuga. Meza ya Bwana. Nyuma ya meza y'umwami. Yuda katoka. Yuda arasohoka. Akaenda kusaliti Yesu. Ajya kugambanira Yesu. Oya. Yuda hakushiriki communion. Yuda ntago yifatanyije nabo mubwo bumwe. Meza ya Bwana. Ntago yariye ku ifunguro ryera. Alishiriki. Yifatanyije gusa. Pasaka ya Kiyuda. Ku Pasaka ya Kiyuda. Amen. Ku ya Pasaka ya Bayuda. Umunsi mukuru wa Pasaka w'Abayahudi. Yesu alimwambia na Petro. Yesu yabwiye Petro. Wakati Petro alikuwa nakatala wamnaoshe miguu. Mu gihe Petro yanga kwa Mose birenge. Yesu amubwira wowe Petero, kama hauitike, nibutemeye unaoshe hii miguu. Ngo mpoze ibirenge. Kama hauitike, nibutemeye. Shiriki hii kitendo kwa ukamilifu. Ukora iki kintu mu buryo bushitse. Utakuwa na sehemu pamoja na mimi. Ntago wagira umugabane hamwe nanjye. Yuda angeliparticiper. Yuda yaza sehemu na Yesu Kristo. Yuda nawe yaza kubikoraho, nawe yari kugira Haleluya. Igice cye hamwe na Yesu Kristo. Pale ilikuwa ku mwanzo ya kanisa. Barako gari tangiro ry'itorero. Vitu vilipaswa kupitika mu namna ya ukamilifu. Kandi ibintu byagombaga gutambuka mu buryo bushitse. Na sie tujifunze kupitia bile vitu. Kugira ngo natwe twige binyure mu ibyo bintu. Sasa yenyewe Yuda alimaliza kukutanisha na Yesu. Igihe Yuda yarangije kuhuza nawe umunsi mukuru wa Pasaka, arasohoka, aragenda ajya kumugambanira, birangirira aho ngaho. Yesu akatosha sasa nguo yenye alikuwa anajifunika. Yesu avanaho mwitero, arawikenyeza, akakamata basin, afata ibeseni, ashiramo amazi. Haleluya. Amen. Mungu atusaidie. Imana idufashe. Umunsi mukuru ya meza ya Bwana y'ifunguro ryera ikaanzia pale, itangirira aho ngaho. Yuda amaze kugenda, hakunawushiwaka miguu. Yuda ntago yogeshwe ibirenge. Oya. Yuda hakupokeaka kwa ile kikombe. Yuda ntago yakire ku cyo gikombe. Hakulaka kwa ile mukati moya. Yuda ntago yariye kwa mutsima cyangwa umugati umwe. Usiku yenye Yesu alisalitiwa kama, umunsi Yesu yagambaniwemo, akakamata mukati, afata umugati cyangwa umutsima umwe,
awucagagura mu duce banafunzi ahereza abigishwa bose kisha kushukuru nyuma yo gushima eti na kikombe vile vile n'igikombe ni gutyo aragifata akashukuru arashima nayo akapatia bamitume nacyo agihereza intumwa. Tunaona ya kwamba ariko tubona ko Yesu Kristo arudie mbere ko Yesu Kristo agaruka inaomba bisaba ko kila kitu kirudishwe mu kanisa buri kintu cyose igomba kugarurwa nkuko byahoze mu itangiriro. Mafundisho ya kimitume, inyigisho z'intumwa, utaratibu mu kanisa, gahunda mu itorero. Biblia inatubwira ngo sawa vile biko mu makanisa batakatifu nkuko bimeze mu matorero yose yabera bapasho kuhubiri abagore ntibagomba kwigisha mu matorero yabera sababu tangia mu Agano la Kale kubera ko mu gihe cya kera bote batoto ya Mungu kubera twese abana b'Imana anakuwa nafasi yake buri wese agira umwanya we. Na sisi bote hatuna zawadi moja, natwe ntago dufite impano imwe. sawa genzi nkuko mwili ya mutu mubiri w'umuntu viungo vya mwili ingingo z'umubiri habina kazi moja, byose ntago bikora akazi kamwe. ni ya maana ku mwili akaboko nakakamaro ku mubiri ariko ukuboko ntago kuvuga. Niba usanze umuntu umuntu wawe uri mu kiganza ukuboko niko kuri kuvuga ntiwavuga ati uyu muntu ntago bisanzwe, lakini mudomo yuko kuna nafasi yake, ariko umuntu uri mu mwanya wayo kandi umunwa niwo uvuga. Na banaume kandi abagabo walichagula katangia zamani Imana yateguye kwakira guhagana musizamo bya kera mu bagabo bose, balawi bote mu balewi bose, bakuhani bote, abatambyi bose, nta mugore wari uri. Imana yatoranyije abagabo mu isezerano rishya. Yesu atoranya intumwa. Mariya yubahaga ijambo ry'Imana kandi yari afite umwete mu bintu by'Imana, Yesu ntabwo yamutoranyije nk'intumwa. Mariya na Marta bari bari aho ngaho batekeraga Yesu ibiryo, bamumeseraga umwenda, ariko ntabwo babatoranyije nk'intumwa. Ni nako bimeze mu itorero rya nyuma, ibintu bigomba kuguma ile utaratibu sasa inarudishwa vile, iyo gahunda nibigaruwe gutyo, icyo nicyo kizakurura Yesu Kristo ave mu ijuru. Iko naona kitu kenye kinamufanya kubera ko ari kubona ikintu gisa nawe ku isi, sababu kenye kitanyakuliwa kuko ikizazamurwa ni umugeni jambo. Sawa vile wakati Mungu alisinzilisha Adamu, igihe Imana yasinzije Adamu asatura mu rubavu, avana urubavu rumwe akoramo umugore. Igihe Adamu yabyukaga aravuga ati uyu we ni mifupa yangu, ni magufa mu magufa yanjye. Ni nako Yesu Kristo nawe yazamutse Kalvari, akatundikwa ku musaraba, amanikwa ku musaraba. Mungu akaruhusu, Imana yemera ko ule askari wa Kirumi uwo musirikare w'Umuroma apige mukuki ku mbavu, amutera icumu mu rubavu, maji na damu amazi n'amaraso bivamo. Yesu atowe roho, noneho Yesu atange vile saa yenye uzime natafuta kupatikana kwa dunia. Igihe ni nako ubugingo bw'umuntu bugiye kuboneka ku isi. Mama benye banazalaka bana, ababyeyi babyara barabizi, inaombaka maji ionekane, bisaba ko amazi aboneka, damu ionekane, bisaba ko amaraso aboneka, na kisha uzima ya mtoto ionekane. Ubuzima cyangwa ubugingo bw'umwana bugaragara, roho aingie ndani, umwuka yinjire muri uwo mubiri. Vile Yesu Kristo pale ku musaraba, ni nako Yesu Kristo ku musaraba byasabye ko ibintu bitatu bigaragara kugira ngo umugeni ijambo abone kugaragara. Kandi Yesu Kristo mu gihe azamubona azavuga uyu ni ijambo ry'ijambo ryanjye n'umwuka w'umwuka wanjye. Amen. Kandi uwo ni Yesu Kristo azaza gutwara. Jina la Bwana izina ry'Uwiteka ryawe icyubahiro. Inakimbia cyacu kirarangiye, banaka ahadi ya kwamba ariko natanzizana tutaona na nyie tuzarebera hamwe. Ni sije yenye iko complexe nukubera ko ari lomba bitu mingi, ari umutwe w'amagambo bisaba ibintu byinshi, wakati yetu ni ya kiloko kandi igihe cyacu ni gitoya, ya kwamba tutaona ile ujio ya tatu. Tuzareba uko kugaruka kwa gatatu, tulisema juu ya ujio tatu kuko twavuze kugaruka gutatu, lakini acha tusome mtumishi wa Mungu, ariko reka dusome umukozi w'Imana tukuna ushuhuda ingine kugira ngo tugire ubundi buhamya.
ya mtumishi wa Mungu Ewald Frank. Y'umukozi w'Imana Ewald Frank Anasema nini kuhusu zile ujio naye? Avuga iki kubyerekeye kuza gutatu? Kuhusu kanisa ya Agano Jipya. Cyangwa kubyerekeye itorero ry'Isezerano Rishya. Anasema hivi katika mahubiri yenye kusema mu kibwiriza kivuga giti kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Anasema hivi. Aravuga atya ati ni karatasi ya 3. N'urupapuro rwa 3. Anasema hivi. Aravuga atya ati paragrafu ya mwisho. Murongo wa nyuma. Anasema hivi. Aravuga ati tutasoma mu Kifaransa ndogo turasoma mu Kifaransa. À chaque venue du Seigneur sont attachés différents événements. Mu gihe cyo kugaruka cyose cy'umwami haba hakurikiye ni msamahani hapana kugaruka lakini ni veni na kurudia. Tulisema kuko ujio ya mingi lakini kurudia ni moya. Nuko hari kugaruka kwinshi ariko kuza ni kumwe. Kuko kurudia moya kugaruka. Mtu anarudiaga kwenye aliwahi kufika. Kugaruka umuntu agarukaho yabanje kugera. Sababu alikuyaga mara kwanza anakia kutuokoa. Barako yaje ubwambere aje kuducungura. Atarudia kutukamata sawa vile bibi harusi. Azagaruka kuza kudutwara nk'umugeni. Lakini kukuya hazo ni za mingi. Ariko kuza kwe ni kwinshi. Ndio. Sasa anasema a chaque venue. Nukuva buri kuza ya Bwana kuza k'umwami unaambatana na maujio au maevenema za tofauti. Kujyana n'ibintu cyangwa ibikorwa byinshi bitandukanye. Que l'on pense seulement au plus de 100 prophéties de l'Ancien Testament. Tutekereza ko tufikirie tu. Tutekereze gusa. Zaidi ya maunabii 100. Ubuhanuzi burenze 100. Sababu tulisema hapa eti ni unabii 100 na kenda zenye zilitimia wakati Yesu Kristo. Twavuze ko ari ubuhanuzi 109 bwasohoye Yesu Kristo wakati yenye alienda kumsalaba. Kugeza igihe agire ku musaraba. Na ndio maana Yesu Kristo. Niyo mpamvu Yesu Kristo. Soma ndani ya Luka. Iyo dusomye muri Luka. Sura 24. Ibice 24. Sura 44. Murongo wa 44. Kuendelea. Gukomeza. Alikuwa anazungumza na mitume. Yavugaga wakati alitarajia kuwafungula akili. Mu gihe yateguye kubungura ubwenge. Bapate kuelewa maana ya kugira ngo basobanukirwe ibyanditswe. Akabambia. Arababwira inabii hamujue kama ilibidi. Ntimuzi ko byari bikwiye. Byote byenye bilisemekaka juu yangu. Yuko byose byavuzwe kuri njye. Ndani ya manabii. Mu bahanuzi. Yeremia alitabiri juu ya Yeremia yahanuye kugereka Yesu. Yesaya ahanura kugereka kugaruka kuza kwa Yesu. alitabiri juu ya Yesu. Mikaya ahanura kugereka kuza kwa Yesu. Nuko nazavukira Bethlehem. Byote ni manabii walikuwa natabiri juu ya Yesu. Byose ni bahanuzi bahanuraga kugereka Yesu. Yesu abasubiza mu gitabo cy'Isezerano rya kera. Ati ntabwo muzi ko byagombye gusohora. Niyo mpamvu tugomba gukora buri kintu cyose gukurikirana n'ibyanditswe byera. Atari uko twe tubitekereza. Ntimuzi ko bigomba bisabye ko bisohora ibyavuzwe kuri njye mu bahanuzi. Haleluya. Amen. Na ndani ya Zaburi. Ndetse no muri Zaburi. Sawa Zaburi sura ya 2. Ha Zaburi bice 2. Zaburi sura 22. Zaburi 22. Daudi alikuwa anafikiwa na vitu. Daudi yagerwagaho ibintu akiwa na roho wa Kristo. Afite umwuka wa Kristo. Analia. Akarira. Eti Bwana Mungu wangu, mwami Mana yanjye, kwa nini umeniacha? Kuki unsize? Alikuwa anatabiri kuhusu Yesu. Yahanuraga kubyerekeye Yesu Kristo. Kwa ile kutenganishwa kwa Mungu ambaye ni roho. Kuko gutandukanya Imana umwuka hari kumusaraba. Mungu ambaye ni roho. Imana ari umwuka. Alitengana na mwili. Yatandukanye n'umubiri. Ambaye ni Yesu Kristo. Ari we Yesu Kristo. Ambaye tunaita mwana wa Mungu. Uwo twita umwana w'Imana. Naye akalia. Nawe ararira. Eli lama sabakitani. Bwana Mungu wangu, mwami Mana yanjye, unaniacha. Yesu akabakumbusha maandiko matakatifu. Yesu abibutsa ibyanditswe byera. No kuvuga mikorere ya Yesu, kugaruka kwa Yesu sawa sawa na maandiko. Byagendanye neza n'ibyanditswe. Na leo hii n'uyu munsi inabidi vitu vyote bisaba ko ibintu byose tubikore sawa sawa na maandiko nk'uko byanditswe bimeze. Sasa nasema hivi. None akavuga gutya.
kila ujio zote buri kuza kose evenema fulani hari ibintu bimwe na bimwe zinafanyika byabagaho. na Yesu Kristo wakati alikuja, na Yesu Kristo yazaga mara kwanza, mbere yo kuza kwa mbere Yohana Mbatizaji byasaba ko Yohana Mbatizaji yari igikorwa kibanziriza ujio wa Yesu Kristo, kuza kwa Yesu Kristo. na hii ujio ya pili kandi kuza kwa kabiri minsi yashize tunaona kwamba kuko alama za mingi, twabonye ko hari ibimenyetso byinshi tulipata ndani ya Luka sura 21, twabonye mu Luka 21, twabonye muri Matayo ibice 24, zilikuwa zinaonesha ibyo byerekanaga ko ni dalili za kurudi kwa ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu Kristo. Na Biblia wakati mnaona vile vinaanza kukusha ibyo bintu bitangiye kubaho, macho yenyu yulu murarame murebe hejuru, ukombozi wenyu unakaribia, kubera ko gucungurwa kwanyu kwegereje. Anasema hivi, aravuga ati aux prophéties de l'Ancien Testament qui se sont accomplis lors de la première venue de Christ. byabashije gusohora mu gihe cyo kuza kwa mbere kwa Yesu Kristo. Kisha nafika sasa ku sujet yetu. En ce qui concerne l'église du Nouveau Testament, kubyerekeye itorero ry'isezerano rishya, il y a pour elle 3 venues. kuri bo hari kuza gutatu. Kuko ujio tatu. hari kuza gutatu kuhusu kanisa ya agano kubyerekeye itorero. La première fois, le Seigneur est venu pour racheter les siens. ubwa mbere Yesu yaje aje gucungura abe. La deuxième fois, il kabiri, s'agit de son retour promis pour chercher les siens. bijyanye no kugaruka kwasezeranijwe kubwo gushaka abe, et les conduire à la maison qu'il a préparée. kugira ngo abayobore mu nzu cyangwa mu mazu yabateguriye. Finalement, il viendra avec les siens ubwa nyuma azagarukana n'abe pour régler les comptes avec les puissants ennemis de Dieu. kugira ngo abashe pour régler son compte, pour régler kugira ngo abashe guhana les comptes avec les puissants ennemis de Dieu. kugira ngo abashe guhana ba bantu bakomeye abanzi b'Imana. Et établir son royaume qui durera 1000 ans. no kugira ngo ashyireho ubwami bwe buzamara imyaka 1000. Alléluia. Tunafungia pale. Reka turangiriza aho ngaho, ntabwo nabakereza cyane. Hii andiko itatimia wakati gani? bizasohora ryari? Itatimia ndani ya kitabu cha Ufunuo sura ya 19, mu gitabo cyo guhishurirwa ibice 19 mstari ya 11 murongo wa 11 mpaka ya 16 kugera ku murongo wa 16. Hapa wakati tunanyakuliwa, mu gihe tuzazamurwa, Mungu akiruhusu, basi tupataye kingine kwa wakati, Imana nitwemera tukabona ikindi gihe, tutaingia mu kilindi ya hii andiko, tuzinjira mu burebure bw'ibyanditswe. kubera iki? wakati si kanisa inafikia ukamilifu, igihe twe itorero rigeze ku gushika, yote biko binaenda binabadilika, ibintu byose kugenda bihindagurika, dunia ukishoto inakuwa mingi, nuko isi ubushyuhe bubanza kuba bwinshi, parke zinalungula, ndetse n'amashamba agahasha, magonjwa huku na huku, uburwayi hirya no hino, mafuriko ya maji, ndetse n'imyuzure, imitingito y'isi, inzara ikaba nyinshi, intambara amahanga n'amahanga akarwana. Biblia iratubwira twebwe igihe tubonye ibyo biri gusohora, turarame turebe hejuru. Ni igihe cy'amasengesho, ni igihe cyo kurira Imana, ni igihe cyo kuba ati ngwino mwami mu bukwe. niyo mpamvu biravuga mu byasho 19 eti umwuka w'umugeni ndetse n'uy'umukwe birahura kugira ngo bivuge ati ngwino mukwe. Haleluya. Amen. Sie kwetu ni dalili za kurudi kwa Yesu. Twebwe ni ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu Kristo. Mungu atusaidie. Kandi Imana kisha kanisa kunyakuliwa, nyuma y'itorero kuzamurwa, Mungu anatimiza kitabu cha Ufunuo sura ya 11 pale pale. Imana isoza ibyahishwe 11 ako kanya. Wale bashuhuda bawili, babahamya babiri, neema itaisha kwa watu ya mataifa, ubuntu baburushize ku banyamahanga. Reka mfunge ibitabo byanjye. Neema itakapoisha kwa watu ya mataifa, kandi igihe ubuntu buzarangira ku banyamahanga, neema inarudia ku Israeli. Ubuntu buzasubira ku Israeli. Bale manabii bawili, n'aba bantu babiri bazabwiriza ubutumwa bwiza, kandi bazabubwiriza wakati yenye Israeli, mu gihe Israeli itakuwa imefanya mapatano, izaba yakoze amasezerano ndani ya Danieli sura ya 9, y'amasezerano ababoneka muri Danieli 9:27.
batafanya agano bazakora ya amasezerano juma moja y'icyumweru na kimwe juma moja ya unabii n'icyumweru kimwe cy'ubuhanuzi miaka 7. ni imyaka 7. Sababu gani? kubera iki? Ndani ya kitabu ya Danieli mu gitabo cya Daniyeli inatuonesha ginzi Mungu Biblia itwereka ukuntu Imana ya wokovu kuhusu yapanze Israeli munyakati mu bihe za majuma 17 by'ibyumweru 70. Sasa tunaangalia ginzi malaika Gabriel igihe tubonye ukuntu malaika Gabriel yabwiye Daniyeli tangia Isa yenye neno inakwambilia uhere ahangaha aho ijambo ryumvise kugiye atatundikiwa Mesia azavanwaho majuma 69 hazabaho ibyumweru 69 mwaka ya 483 mbele Yesu Kristo yari umwaka wa 483 mbere ko Yesu Kristo aza. Angalia ile wakati mubonye ibyo icyo gihe ni majuma 69 ni ibyumweru 69 ile majuma 69 ile miaka ku majuma ku 7 iyo ugabanyije iyo myaka 7 unapataka ubona 69 ubona manake hizi juma 69 nukuvuga ibyo byumweru 483 ni myaka 483 Mungu alipatia juma 17 nubwo Imana yabaye ibyumweru 70 wabo Mungu alisalisha juma moja Imana yasigaje icyumweru kimwe nicyo kibasigaye ile juma ibapewe kugira ngo icyo cyumweru bagihabwe wokovu yabo ikwe kamilifu agakiza kawo gashike. Inaomba kwanza kanisa ya mataifa bisaba ko itorero ry'abanyamahanga rizamurwa na kisha nyakuliwa nirimara kuzamurwa Mungu anatembelea tena Israeli. Imana izongera igendera Israeli. Sasa mule mukatikati ya ile majuma aho ngaho hagati y'icyo cyumweru Israeli kwanza itakuwa imefundishwa miaka 3 na Israeli zaba yagishije imyaka 3 nabo bahanuzi babiri yenye tunasema ya kuwa inapatikana ndani ya Ufunuo sura 11 ibyo tuvuga ko bigaragara mu byasho 11 nabo Mungu atawafungula akili nabo Imana izabahishura ubwenge kuelewa maana ya kugira ngo basobanukirwe ibyanditswe na pale katikati na hagati noneho Yesu atatuacha Yesu azadusiga mu ijuru aho tuzaba turi mu munsi mukuru w'umwana w'intama atarudia azagaruka kutembelea Israeli kugendera Israeli cyangwa kwishurira Israeli na ile ni Luka kandi aho ni muri Luka 12 mstari wa 35 murongo wa 35 kugeza ku murongo wa 40 niho izabisohoye eti na nyie mkuwe tayari namwe mube mwiteguye mukitala zenyu zikiwaka amataba zanyu yake nk'abantu benye banangojea Bwana wabo bategereje umwami wabo mu gihe azaza akitoka mu arusi avuye mu munsi mukuru cyangwa mu bukwe mu harusi ya mu bukwe Yesu atatuacha atakuya Yesu azadusiga mtumishi wa Mungu Branham anasema mukozi w'Imana Branham wakati abagahe gatoya nagahe gatoya Yesu atatembelea Israeli Yesu Kristo azagenda Israeli kugira ngo abishe kisha tena anarudia asubire na wakati Israeli inavunja mapatano pamoja na mnyama mwele katikati ya juma mu gihe Israeli izasenya amasezerano na ya nyamaswa hagati mu cyumweru inaanza mapigo makubwa au tribulation izatangira imibabaro ikomeye banaanza pita mushida bagatangira kunyura mu bibazo biko napita mushida ariko mu gihe bari kunyura mu bibazo na mapigo ya Mungu ku dunia iko nafanyika n'ibyago benye habaamini neno la Mungu benye hawakupenda kutii Mungu abantu batashatse kuba Imana abantu batashatse kugendera mu ijambo na ni pale dunia yote itachukia Israeli na ngaho isi yose izanga Israeli mbele utawala ya miaka 1000 ianze ubwami bw'imyaka 1000 butangira itaanzishwa kwanza na vita buzatangizwa n'intambara yenye Biblia inaita Biblia ita Armageddon intambara ya Armageddon ni mwiyo ntambara niho Yesu Kristo atapanda kufarasi ya mweupe azaza ku farashi y'umweru na watakatifu yote n'abera bose batamfuata nyuma bazamukurikira ku farashi ya mweupe ku farashi y'umweru kutimiza kugira ngo basohoze uko kuza kwa gatatu mataifa byerekeye abanyamahanga baje muyo ntambara kurwanira Israeli utawala ya miaka 1000 mbere yuko ubutegetsi bw'imyaka 1000 butangira hari intambara ikomeye na mbele umilele ianze vile vile mbere yuko uko vita ya kabambi ingine
umilele. ni ukuvuga ngo mbere yuko iherezo cyangwa se iteka ritangira Aha, kuko vita ingine hari indi ntambara ikomeye, tutaingia kule. ntabwo turi bwinjireyo. Munisamehe, Murambabarira, kufikisha dakika narengeje igihe dakika 11 iminota 11 haikutokana na mie, ntabwo byaturutse kuri njye, na kujere wakati mbaje byatewe no kurangiza na 30. awabariki. Imana ibahe Basi umugisha, muruhusu tuombe. munyemerere dusenge Imana. Bwana wetu Yesu Kristo, Mwami wacu Yesu Kristo, tunakushukuru Baba, turagushimiye Imana, asante kwa neema yako, turagushimiye kubw'ubuntu bwawe watugiriye, kufuatana na ginzo ukurikirana ulituwezesha n'ukuntu wadushoboje kuleta sauti yako, kuzana kwenye ijuru tulienda ryawe, kinyume mapenzi yako, tusamehe. aho twagiye nyuma yo gushaka kwawe tubabarire, Ombi langu asubuhi kandi isengesho ryanjye mu gitondo cy'umunsi vile mtumishi wako Branham ko aliomba umukozi wa Branham yasenze naho kuvuga hii asubuhi ya leo igitondo cy'uyu munsi ikupendeze Mungu, bikunezeze Mana, wenyewe batasikia wote hii neno abari lako. bwumve iri jambo ryawe, Mwanzo ya kukamata decision tena itangiro ryo mpya, gufata icyemezo gishya, mwanzo tena ya kuleta uamsho ndani itangiro ya ryo roho kuzana zetu, ububyutse mu mitima yacu, ili tuanze tena safari kugira ngo dutangire urugendo rushya nawe kushinda ulimwengu. kandi tubashe kunesha isi. Asante kwa kuwa unatusikia, Urakoze kutwumvise, asante kwa neema yenye urakoze ulitupatia, kubw'ubuntu watugiriye, asante kwa neno lako, urakoze kubw'ijambo bariki ryawe, watakatifu wako, umugisha abera bawe, bariki watumishi wako, umugisha abakozi bawe, bariki mchungaji umugisha wetu, umushumba wacu, bariki bibi harusi, umugisha umugeni, na ubariki nchi yetu, kandi umugisha igihugu cyacu, jina la Bwana wetu Yesu mu Kristo. izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen.